Reka twongere tubasuze kandi tubifurize ibyo byiza cyo tubakunze ba BTV nzira ko abadukurikiye muri mu bice bitandukanye by'igihugu ndetse no hanze y'u Rwanda mukomeje kugubwa neza. Reka dushimire bagenzi bacu mu biganiro bitandukanye batubanjirije harimo ikiganiro ibivugwa mu cyumweru hamwe na kumwe na Ndahiro Valence Papi ndetse n'umutumirwa we. Reka rero muri kano kanya mu nyemerere hano I Karongi aho studio za BTV zimukiye nk'uko mubizi muri iyi minsi tukaba twarimukiye mu ntara burengerazuba. Imako ku munsi ejo twari I Rubavu twageze mu karere ka Karongi aho tugiye kuganira kuri byinshi bitarukanye bijyanye n'ubuzima bwacu bwa buri munsi ariko tureba abakora muri iyo sekiteri cyangwa se muri urwo rwego rw'ubuzima tugiye kureba uruhare rw'abaforomo abaforomokazi ndetse n'ababyaza hano I Karongi uburyo bahanganye n'iki cyorezo cya COVID-19 kazi kabo kuko karimo kagenda ndetse n'imbogamizi bari kugenda bahuriramo aho tuza kumarana iminota 30 yose n'ikiganiro tujye kugeza ku bufatanye na RNMU y'uno rugaga rw'abaforomo abaforomokazi n'ababyaza mu Rwanda aho rero turi kumwe na bamwe mu kanya gatunza kwakira muri studio zacu ndetse tukaza kureba kuri byinshi bitandukanye dore ko uyu mwaka wa 2020 ari n'umwaka wabahariwe ku rwego rw'isi nubwezijwe mu kwezi kwa gatanu ariko umwaka ibikorwa byabo byo bikaba bikomeje abadukurikira rero mwese reka mbibutse ko mudukurikirana kuri Canal Plus kuri channel 388 kuri Star Times mudukurikirana kuri channel 186 hanyuma kuri kuri satellite mudukurikirana kuri 782 reka rero mbahe ikaze mwese muri iki kiganiro nge ndi Celestin nabirusha amaboko hano I Karongi kubanga bw'ibyuma mfashijwe na Remi Ngabo nziza ndetse na Ahmed Pacific reka dushimire kandi Jeff Niyonzima na timu bari kumwe I Kigali banaduhaye n'umwanya tubashimire cyane kugira ngo studio zacu tuzimurire hano reka mite nakira rero aba fromo bo muri kano karere ka Karongi turi kumwe abagarariye RNMU yuri kamere ibumoso bwanje mutangire mwibwira abadukurikiye tunabikaze muri studio za BTV ya murakoze nitwa Dusabimana Inosa usanzwe ndi umuforomo mu bitaro by'ikitegererezo bya Kibuye abandi umwe mu bagize komite ya RNMU rwego karere ka Karongi murakoze cyane tubaha ikaze muri iki kiganiro reka nge n'iburyo bwanjye twakire nanone undi munyamuryango wa RNMU ni umuforomo kazi natangira twibwira murakoze nitwa Nyiraneza Janete abandi umuforomo kazi ku bitaro bya Kibuye abandi ni umwe mu bagize komite mu bitaro bya Kibuye yaranenye murakoze cyane ngabarira abo tugiye kubana muri iki kiganiro tugiye kubanza duhere mu gihe cya COVID-19 turi mu bihe bitoroshye turi mu bihe isi yose ndetse n'u Rwanda by'umwihariko duhanganye n'icyorezo cya COVID-19 muri mu bantu bakora akazi gakomeye akazi ko gukurikirana abarwayi umunsi ku munsi hakiyongeraho no kuba nanone mugomba gukurikirana kandi nanone kuba bashobora kuba bafite iyi ndwara cyangwa se abagaragaweho n'ibimenyetso nabyo mukabikurikirana by'umwihariko na karere kanahana umupaka n'igihugu cy'abaturanyi cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo reka duhere kwa Innocent mutubwire murimo kwitwara gute muri iki gihe cyane cyane nubwo gahunda guma mu rugo yarangiye ariko ibikorwa bimwe bikorwa hakubahirijwe amabwiriza birumvikana muragenda muhura n'izimbogamizi ariko se nanone akazi kanyu kabanyerekeye gute muri kino gihe murakoze muri iki gihe cyo kwirinda icyorezo cya corona cyenda n'ubundi turacyafite inshingano zo gukomeza gufatanya na leta gufatanya nabo n'inzego bwite za leta zo kugira ngo turusheho gufasha abaturage abatugana gukomeza ingamba zo kwirinda kino cyorezo cya corona virus cyane cyane ko natwe mu muhanda aho tugenda ku kazi aho dukorera tuba duhura na benshi baza batugana tugomba kubibutsa ko bagomba gukaraba intoki kenshi bakambara neza agapfukamunwa kugira ngo bahagarare neza mu ngamba zafashwe zo kwirinda icyorezo cya COVID-19 kubyerekeranye n'akazi kenshi birumvikana koko nk'abakora kwa muganga kandi baturanye n'iki gihugu cy'abaturanyi cya Congo tugenda twakira abantu banyuranye ariko ikiriho ni uko tugomba guhagarara neza mu mwanya wacu kugira ngo icyorezo kitaba cyatwinjirana
Rakoze cyane inosarika tujye kwa nyina neza natubwire mukurikije uburyo murimo muhangana n'iki cyorezo uburyo muri mwakira abarwayi mutugiranyize mbere iki cyorezo gitaraza n'imikorere ubu ngubu ko birimo bigenda mu kazi kandi ka buri munsi murakoze gitaraza n'ubundi twarakoraga kandi tugakora akazi kenshi nk'uko bisanzwe ariko aho icyorezo kiziye akazi kariyongereye abakozi bagiye bagabanywamo abagomba gukurikirana cyane icyorezo bikagaragara ko abakozi ubona ari bakeya iyo ngiyo iba ari imbogamizi igaragaza ko mu gihe cya COVID-19 habayemo abakozi bakeya n'akazi kakiyongera iyo ni imbogamizi irimo iyindi mbogamizi iri mu kazi nk'uko bisanzwe n'ubundi ni akazi kenshi ariko ukabona n'umushahara nawo utajyanye n'imirimo abaforomo n'abaforomo kazi n'ababyaza ndetse bakora hanyuma tugaruke ku bikoresho hari ibikoresho by'ibanze cyangwa se nkenerwa bya buri munsi biba bikenewe kuba dukurikiye ngira ngo baranabibona none umwambaro navuga musige mufite navuze ngira ngo ni amapeti udasanzwe na nawe umuze kukomeza umutubwira ariko hari indi bikoresho bitandukanye hari imyambaro ya ngombwa ku bijyanye n'ibikoresho mu kazi ibyo bihagaze bite ibikoresho bikomeza biza nk'uko bisanzwe n'ubu ngubu bigenda byiyongera kuko imirimo yiyongera niko n'ibikoresho byiyongera mu byerekeranye n'imyambaro nayo igenda iza ukurikije ko bihe biri kuza muri uyu mwaka rero wa 2020 n'umwaka wacu twagize iniforume nshyashya tugenda duhindura uko igihe kigenda kiza rakoze cyane reka subire kwa inosa bukurikije akazi burimo mukora umunsi ku munsi mukurikije zimwe mu mbogamizi wenda arizo nyiraneza yarakomojeho imbogamizi muvuga ngo imbogamizi irimo iratugora mu kazi kacu kugira ngo ukarusheho kugenda neza ni nk'izihe ese ibibazo mugeraho mubigeze murakoze cyane ku kibazo cyiza mubashije ariko imbogamizi tuvuga zirahari imbogamizi zirahari ariko tugiraho tuzigeza gusa ntabwo zihita zikemukira rimwe niko tubibona ariko nk'iyi mbogamizi nyamukuru dukunda guhura nayo icya mbere ni abaforomo bakiri bakeya mu kazi ugereranije na volume y'akazi cyangwa se n'ubwinshi bw'akazi abaforomo bari gukora uyu munsi ukagereranya n'umubare wabo ubona bidahura ikindi cya kabiri ibyo kuba abaforomo bw'abari bakeya biragenda bigahita bituma n'amasaha umuforomo agiye gukora ugereranije n'amasaha yakagombye gukora abaye menshi cyane ibyo bikagira rero ingaruka ibyo bikagira imbogamizi ku mitangire ya serivisi myiza yakagombye gutangwa kandi bikagira nanone n'imbogamizi ku buzima bwite bwa muforomo turi gusaba gukora akazi ikindi ni uko ibikoresho nibyo bigenda biza ariko hari aho ubona tugera ukabona hari ibikoresho bidahagije ugereranyije n'akazi twakagombye kwitabira n'akazi twakagombye gukora kugira ngo duhe neza serivisi umukiriya waje atugana ari we waje kwa muganga hari icyo mugenzi wawe nyiraneza yarakomojeho kijyanye n'umushahara navuga muto cyangwa se udahagije ukurikije n'akazi mukora n'uko ibiciro byifashe ku masoko ariko mukurikije kuri uwo mushahara hari aho bihurira na serivisi rimwe na rimwe zivugwa mu mavuriro atandukanye zitameze neza cyangwa zitanoze abaforomo twebwe twese twagiye mwaka kazi tuzi yuko ari umuhamagaro tuzi yuko ari akazi tugomba gukora tutagendeye cyane kuvuga ngo turebe icyo dusaruramo ahubwo nyamukuru ni uko tubyiyumvamo tukagakora tutavuga ngo turi bwinjize ibingana gutya ahubwo tukavuga ngo turabanza dutange serivisi hanyuma ikizaza tuzacyakire kandi tukishimiye uyu munsi rero muri uyu mwaka wa 2020 nk'uko mugenzi wanjye yari abivuze turimo turagenda tugera mu bisubizo iminsi itambutse rwose umushahara wari mutoya cyane ku buryo wabonaga abantu benshi bari kugenda bava mu mwuga bajya mu bindi bitajyanye n'umwuga bize ariko ubu ngubu mu karere kacu ka Karongi ndetse n'ahandi hirya no hino mu gihugu kubera ubuvugizi abaforomo bagiye bakorerwa hari icyitwa horizontal promotion cyatugezeho natwe nk'abandi bakozi icyo kintu rero turacyishimira muri uyu mwaka wacu w'abaforomo 2020 ko ako gahimbazamusyi iyo horizontal promotion
natwe yatugizeho ku buryo uyu munsi bidushimishije uyu munsi turi motivated ku buryo nibura twemera ko leta y'ubumwe bw'abanyarwanda iri kugenda imenya agaciro kacu mu buryo bwo kuduhemba mu buryo kudufata neza. Rakoze cyane Innocent, kansubire kwa Nyiraneza. Hari ikibazo nari mubajije kijyanye niba umushahara navuga udahagije uko bikwiriye cyangwa se uri hasi. Hari hirya no hino ubutumwa tujye tugenda tubona ngo mudukore ubuvugizi hano batwakire nabi abaforomo b'abaganga babakoresha abaganga muri rusange ngo baturangaranye. Bijya bibaho ibintu byo kurangarana abarwayi, niba bibaho cyangwa serivisi mubona zitanoze araho zihurira no kuba umushahara ari muto y'umuntu akacika intege cyangwa akagira intege nke zo kugira ngo akore yitanze. Murakoze, ndatekereza ko umushahara ntaho uhurira no kuba warangarana umurwayi. Umushahara tubona ntabwo tuwugereranya n'ibyo dukora, ariko turakora kuko tugendeye ku mushahara. Tekereza yuko wajya ucamo kabiri ukavuga uti ibi byo simbikora kuko yarangiyemo, ubu naha yarageze nta gisigaye, ariko dukora akazi kose nk'uko tugomba kugakora, ariko dutegereje ubuvugizi bwa RNMU kuko niyo dutegereza ko ituvugira ikagaragaza imbogamizi dufite mu kazi, ikagaragaza ibibazo dufite, aho duhuye n'ikibazo naho tujya duhura n'ibibazo, nabwo iradufasha ari ku muntu ku giti cye cyangwa ari muri rusange. Ni ukuvuga ngo ku muntu ku giti cye ashobora guhura n'ikibazo mu kazi habamo ibibazo, ariko icyo kibazo akaba atakiherekezamo wenyine. Niba ari mu rwego rw'amategeko, RNMU iragufasha nk'umuforomo, ikaguherekeza, ikagushakira umuntu ukuburanira, ikakwishyurira, ikagufasha muri byose, kuko ikibazo uba wahuye nacyo mu kazi, icyo gihe RNMU kugenda iruhande. Muri rusange rero nari mvuze ku muforomo ku giti cye, muri rusange RNMU nabwo ifasha abaforomo, ibafasha mu mahugurwa. Muzi ko hari ahantu tujya dukorera amalayisensi, mu gihe cyashize abantu baratsindwaga cyane, ariko RNMU yarabibonye idukorera ubuvugizi, ishyiraho ikigo cyo kwigisha abantu mbere y'uko umuforomo ajya gukora ikizami, kuko byagaragaraga ko uva mu kazi ukamazemo igihe harimo n'ibyo wibagiwe. Ishyiramoho ishuri rero biga teori amezi atatu na pratika amezi atatu, noneho ukajya gukora ikizami. Ibyo bintu byatanze resulta nziza, kuko wagiye usanga abantu batsinda kuri 90% banyuze muri iryo shuri. Rakoze cyane Jeannette, mu nyamuryango wa RNMU, akaba n'umuforomokazi hano mu karere ka Karongi, ibitaro bya Karongi birumvikana byakibuye. Reka nsubire kwa Innocent, dukurikije icyo yaragarutseho ku bufasha RNMU ibagenda ibagezaho, ariko muri uyu mwaka wa 2020 nk'umwaka wabahariwe, ni iki waratira abadukurikiye kuvuga ati muri ino myaka n'ubundi bagiye kutwibuka cyangwa se baratwibutse tubizije tuvuga ngo aka kazi katugeje kuri iki? Twavuze imbogamizi, ariko turebe noneho n'ibisubizo mu kazi kanyu. Murakoze cyane. Ibisubizo mu kazi kacu cyangwa se ibyiza muri uyu mwaka twagezeho, ubwabyo abatureba kuri televiziyo biragaragara twambaye neza. Tekereza ko iki ngiki nacyo ubwacyo ni ubuvugizi twagiye dukorerwa na RNMU, birabonaga kudutandukanya n'abandi baganga, kudutandukanya n'abandi bakora umwuga ku bitaro, ubonaga dusa naho umuntu atwitiranya, ariko ubu ugeze mu bitaro bikuru bya Kibuye uratandukanya umuforomo, uratandukanya umubyaza, uratandukanya abandi baparamedicals dukorana nabo, kubera ko twambaye bya kinyamwuga. Akantu rero nako kabaye keza, nako twagezeho muri mwaka wa 2020 umwaka wacu nk'abaforomo. Ikindi cya kabiri nicyo nari mvuze mu minota itambutse, uyu mwaka twakomeje kujya dutaka kenshi kw'abaforomo rwose duhembwa make, tuvuge muri iyo mvugo, ariko bikanajyana n'uko noneho na promotion horizontale twebwe zitatugeraga abantu bakora kwa muganga, ntabwo ari abaforomo gusa, ni abakora kwa muganga muri rusange, ariko twebwe nk'abaforomo nitwe twirebagaho kuko
nabo tujya kureba ngo turebe muri no mubandi ikintu rero muri mwaka 2020 mwaka w'abaforomo ugwego rw'isi mu Rwanda guverinoma y'u Rwanda ubuvugizi gutakamba kwacu barabyumvise barabidukorera ikindi cyakabiri nuko no rw'aforomo ari bakeya ariko iyo urebye imbaraga zongeye gushyirwamo ubona harimo abandi undi mibare yagiye yongerwa ku buryo ibyo bitwa ari bitatu muri uyu mwaka natwe turabyishimira ko hari bagenzi bacu bagiye bongerwa mu kazi hirya no hino atari no ku bitaro bikuru bya Kibuye gusa mu karere ka Karongi n'ibindi bigo nderabuzima duturanye nabyo n'ibindi bitaro bya Kirinda n'ibya Mugono nabyo byo mu karere ka Karongi twabonye ko hari abandi bakozi biyongereyemo ibyo rero nabyo biri mu byiza uyu mwaka wa 2020 watusigiye ku buryo tuvuga yuko iyi topic ivuga ku mwaka wahari w'abaforomo na Leta y'u Rwanda yashyize mu bikorwa ku buryo nubwo bataragera aho bahagije ariko umubare warazamutseho nubwo tuvuga ko utaragera ku kigero cyiza ariko ubona uyu munsi twishimira ko hari kiyongereyemo urakoze cyane Innocent ariko dusubire kwa Jeanette tubwire nkawe noneho kuri iyi myaka mumaze mu mwuga wawe muri iki gihe cy'uyu mwaka bahariwe icyo wabwira abadukurikiye tukavuga ngo uyu mwuga sinshobora kuwuvamo wamfashije gutya bya byiza noneho byo mu mwuga mu buryo butandukanye icyo twaratira abatwumva ni byinshi uyu mwuga wadufashije kuko urebye uko tubayeho ntabwo tubayeho nabi ntabwo tubayeho nabi nubwo tuvuga ngo umushahara mukeya ariko nanone ntabwo tubayeho nabi abana bacu bariga ntawubura minerivare ntawubura hataha ni ukuvuga ngo tubayeho neza muri sosiyete ndakoze cyane reka inosa reka akunganire hanyuma mu kumunganira ariko umwunganira tunambwira hari bamwe mu baforomo byaza usanga bikorera akazi k'ubucuruzi bari barimo muri ako kazi bakakavamo niki gituma n'umuntu ashobora kukavamo kuko hari abo twabonye bireka kujya muri business ni ukutakishimira ubaze tumwunganire gatoya icyo nongeye kongeraho uyu munsi uyu mwuga wacu dukora tubishijeho nk'uko yabivugaga ariko hari n'izindi opportunity uretse ko tutunze ariko hari n'izindi opportunity twagiye tubona kubera kukabamo abantu batangiye akazi bafite nivoyade niko icyo gihe yitwaga uyu munsi hari abafite lisansi uyu munsi hari abafite masters ibyo byose ni byiza twagiye tugeraho muri uyu mwuga wacu w'ubuforomo kuko twarakoraga tukagira n'ubundi buryo bwo kwiteza imbere cyane cyane hari amashuri yaje gufungurwa ku buvugizi bwa RNMU abari abade bose babona uburyo bwo kujya kwiga bazamura nivo zabo rero nacyo kiri mu byiza twagezeho kubera kwa muri uyu mwuga ikibazo cyanyu rero cyo kuvuga ngo hari abava mu mwuga bakajya gukora ibindi nibyo natwe turababona yemwe na hano mu karere kacu ka Karongi harimo abagi aho tuzi bagiye babivamo bakajya gukora ibindi twumva rero ko rimwe na rimwe hari igihe dukomeza kuvuga yuko uyu mwuga wacu icya mbere ni umuhamagaro rero iyo ubona ibyo dusabwa harimo bamwe bageramo bakabona basa n'abibishye kuri domaine wenda niko nabyita akabona ko asabwa gutanga icyo navuga ko adafite ukabona nagendera ku mushahara umuforomo ahembwa arabona bitari buhure nagendera ku masaha asabwa gukora hari utangira avuga ati abandi saa kumi n'imwe top bamaze gufunga amaofisi yabo ariko twebwe kwa muganga twebwe abaforomo ntabwo turebera ku isaha ni ukureba icyo ugomba gukora ukagikora ibindi byo gutaha ibindi byo gutekereza ku mushahara ikaza nyuma numva rero ko aho kugira ngo umuntu abe mu mwuga awukora mu buryo budakwiye yajya ku ruhande wo kugira ngo n'ubundi azajya akomeza kugenda akora mu buryo butari professional ni icyo nashaka kuvuga rero ni uko hari abantu rwose koko bagenda bava mu mwuga kenshi na kenshi kubera ko baba badakazaniza mu muhamagaro wabo urakoze cyane Innocent Jeanette tutubwire ku bijyanye nubwo abikomojeho ko nta hari bamwe nyine bawuvamo hari abo tujya tubona bavuga nabi cyangwa akakubwira ngo nagiye kwa muganga banyakira nabi ugatuma umurwayi rimwe na rimwe ngo usizongera kwivuriza hariya birabyo musanga biterwa n'iki biriya bibaho
ariko akenshi usanga biterwa na kakazi kenshi baforomo twavuze bagira bagira akazi kenshi ku buryo nako hari igihe kabatera kuba batarangiza inshingano zabo neza cyangwa se bikaba byatuma batandikira bakavuga nabi bitewe n'akazi kenshi bagize bitewe na none n'umuntu ku giti cye uburyo ateye ibyo byombi turabireba tugasanga bishobora gutuma umuntu yavuga nabi hanyuma ugifite ijambo gato mbere yo kungaruka kwa Innocent utubwire dushisho noneho muri kano karere ka Karongi mukoreramo haba ibitaro bya Kibuye n'ahandi serivisi buryo zitangwamo noneho umuntu atubwire twavuze muri rusange ariko niki mubona noneho umuntu ushobora kuba ko mbona ari abaforomo kazi muri kumwe ari aba Karongi ese mu karere ka Karongi cyangwa se mu bitaro bya Kibuye mukorera n'ahandi mugorwa niki noneho mu mbogamizi muri nazo z'umwihariko mbogamizi duhura nazo akenshi ni mbogamizi za hose gusa izo kumwihariko murabona yuko muri iki gihe dutuye ku mupaka turafite akazi kenshi abava mu gihugu cyo hakurya baza kwivuza hano hafi yabo habegereye babona na serivisi nziza ibyo nabyo biri mu mbogamizi zo kubona ko abarwayi batubana benshi bakagombye kutwongerera abakozi bakurikije ko twakira n'abarwayi bo hakurya igihugu cyacu Okay, urakoze cyane Innocent hari icyagarutseho cy'imbogamizi cyane cyane mu baturanyi bo muri Congo bambuka bakaza kwivuza bigahorana n'abandi namwe ho mukorera ngira ntabwo mukora ku bitaro bimwe aho ukora nayo niko bimeze imbogamizi none zaho murimo mukorera n'izihe imbogamizi zo dukorera zenda kuba rusange mu gihugu cyose kubera ubwa mbere iyo duhere kuvuga ngo akazi ni kenshi ugereranije na n'umubare w'abagakora icyo ni kimwe nubwo tuvuga ngo baragenda bongera abakozi ariko biracyagaragara ko umuforomo ku kigo nderabuzima yicara ategereje kwakira abarwayi bose bari buze bamugana kwisuzumisha indwara ari babandi bisuzumisha bataha kandi uretse n'abisuzumisha bataha niyo ubona umuforomo umwe mu kigo nderabuzima arari izamu ari umwe ikigo nderabuzima cyose ari umuforomo ari umubyaza akarara wenyine ari bwakira bari buze iryo joro ndetse n'ababa bari mu bitaro icyo nacyo kigaragaza nk'aho ari imbogamizi ishingiye ku buke bwabo bivuze ko ari nabyo bituma serivisi ziba mbi kuko niba ari umwe akakira abantu icumi si umwe akaza arembye undi yarimo yitaho undi mu bitaro ntabwo bituma serivisi iba mbi icyo nacyo kiba intandaro kuko umurwayi uri hariya ukeneye kwitabwaho naza kwitabwaho icyo nakwita impitagihe cyangwa se mu masaha adakwiye aba yamaze guhabwa serivisi mbere ko tubyita kandi icya kabiri n'umuntu ajya gukora avuga ngo reka ngire vuba nakire n'uriya nabwo biri buhinduke ko wa wundi akoze ibintu bya fast fast ibyo twavuga ngo byo kwihuta abe yakora ikosa rero tubona ko imbogamizi ni ubuke bw'abakozi ubuke bw'abaforomo mu bigo nderabuzima ndetse no mu maserivisi amwe n'amwe mu bitaro bikuru bya Kibuye ndetse no mu bindi bitaro ari mu Rwanda na Kirinda ibyo bituma igaragara nk'imbogamizi y'ibanze ikindi nubwo twavuze ko twishimira ko hari icyakozwe ariko mu rwego rugaragara mu rwego rusange umushahara nawo uracyari mutoya ku buryo umushahara fatizo uzamuwe abaforomo tukajya ku rwego rushimishije nayo iyo mbogamizi yo kuba duhembwa makeya yabivuyeho ikindi cy'umwihariko ku karere ka Karongi hari abaforomo bagikeneye kwiga uyu munsi bisaba urugendo rurerure uyu munsi bisaba nubwo tuvuga yuko amashuri atari yatangira ariko mu gihe cyo kwiga ubona abaforomo kwiga bibagora cyane kubera imiterere y'akarere kacu n'aho amashuri ari cyane cyane muri Kigali urakoze cyane turagenda dusatira umusozo w'ikiganiro cyacu Innocent ariko tukiri kumwe kuri ibyo bibazo byose izo mbogamizi zose hari aho mubigeza hanyuma tubwire n'icyo ubona cyakorwa dusoza murakoze cyane imbogamizi zose duhura nazo hari aho tuzigeza ikintu cya mbere urwego rwa mbere tubigezamo iyo tucishije mu rwego rwa RNMU RNMU ihagarariye urwego rw'akarere RNMU ihagarariye urwego rw'igihugu ibyo bigatuma uwo murongo twirinze ko abaforomo twajya kugenda tuvuga n'atari ngombwa iyo tubicishije muri RNMU bikorerwa ubuvugizi ku buryo tuba twiteguye ko igisubizo cyacu kizaza
kandi ari cyiza nkaba ntekereza ko nko ku cyifuzo nuko RNMU yakomeza kudukora ubuvugizi ibyo yakoze turabishimira kugeza uyu munsi kandi turanashimira Leta y'u Rwanda ko yumvise gutaka kwacu yumvise ibyifuzo byacu uyu munsi akaba hari ikigenda gikorwa tukaba dusaba rero ko n'ubundi bakomeza kudutekerezaho cyane mu kongera umubare w'abakora kwa muganga cyane cyane muri ubwo baforomo n'ababyaza ndetse bakanatekereza kandi no ku bitaro gusa bikajya no mu bigo nderabuzima ku buryo nibura uyu munsi umuforomo umubyaza umwe ku kigo nderabuzima babaye babiri cyangwa batatu yarushaho kuba byiza kuruta ko yaba ari umubyaza we gusa ku kigo nderabuzima kuko tubifitanye mu karere ka Karongi. Urakoze cyane, urakoze cyane Innocent. Reka tujye kwa Jeannette nawe utubwire ku bwawe n'iki ubona cyakorwa none kugira ngo akazi kanyu mukora umunsi ku munsi kabikarushaho kugenda neza. Dukurikije nawe cyangwa duhere kuri bya bibazo na za mbogamizi zose mwagiye mutugaragariza. Murakoze, imbogamizi twazivuze ariko icyo mbona cyakorwa ni ukongera ubuvugizi bugakomeza gukorwa ari mu rwego rwo gushakira amashuri abasigaye hasi batararangiza kugera kuri level zindi bakiri hasi ari ubuvugizi gukomeza gutanga ibikoresho neza ari ubuvugizi mu mwuga gukomeza kudushyigikira numva nakoze cyane tugeze no ku musozo w'ikiganiro cyacu ariko ku masabune 33 cyangwa umunota umunota mwe tubwira noneho dusoza ku bari badukurikiye reka duhere kwa Innocent. Ya turashimira cyane ubuyobozi bwa BTN TV kuba bwatekereje gukora ikiganiro by'umwihariko bwatusanze hano iwacu mu karere ka Karongi ku buryo tubasha kugaragaza ibyiza twagezeho nk'abaforomo n'abaforomokazi tufashijwe na rugaga rw'abaforomo wa RNMU kandi tukabasha no gutanga natwe umusanzu mu kubaka igihugu ndetse no kugaragaza ibyakorwa kugira ngo turusheho gutanga serivisi nziza. Turashimira BTN TV ikintu yakoze, turashimira kandi RNMU ikomeje kudukorera ubuvugizi, turashimira ubuyobozi bw'akarere ndetse n'ubuyobozi bw'igihugu mu buryo rusange ukomeje kugenda butwitaho nubwo imbogamizi zihari ariko twizeye ko ubushobozi buzajya bugenda buza buzajya bugenda burushaho natwe kudutekereza. Murakoze, murakoze cyane Jeannette. Murakoze, turashimira BTN yitanze ikaza hano kudutangira iki kiganiro kugira ngo tugaragaze tugaragariza abaforomo aho tugeze n'aho turi kujya. Turashimira kandi ubuyobozi bwa RNMU gukomeza kutuba hafi no kututangira ubuvugizi. Turongera gushimira Leta y'Ubumwe iba ikomeza kutuba hafi. Murakoze, urakoze cyane. Reka nanjye mbonereho bite nanabashimira Innocent, murakoze cyane kubona natwe muri iki kiganiro. Murakoze Jeannette, namwe murakoze cyane. Reka mite nanashimira abari badukurikiye ku bakunzi ba BTN by'umwihariko bari hirya no hino mu gihugu ndetse no hanze y'u Rwanda mwari mudukurikiye. Reka mbashimire cyane, dushimire kandi RNMU n'urugaga rw'abaforomo abaforomokazi n'ababyaza mu Rwanda nabo twabanye twafatanyije muri iki kiganiro kugira ngo aba baforomo n'abaforomokazi twari kumwe hano i Karongi barusheho kurushaho nyine gusangiza abagenzi babo ndetse n'abaturarwanda muri rusange n'abandi badukurikiye imibereho yabo, ibitekerezo byabo ndetse n'uburyo bakomeje kwitwara gitwari muri ibi bya COVID-19 duhanganye nayo. Reka rero nshimire team technique yamfashije hano i Karongi, Reminga nziza yakoze cyane ndetse na Mid Pacifique. Reka rero mbere ko dusubira i Kigali cyangwa se dusubize ijambo mu studio i Kigali, mbaradikire ibindi biganiro bitandukanye tuza gukorera hano i Karongi saa 10 kugera isaa 11 aho tuza kuba turi kumwe na Apronimi n'umuyobozi w'akarere ka Nyamasheke. Turaza kuba tureba ishusho y'aka karere ka Nyamasheke naho saa 12 kugera isaa 1 yarimuze gucikwa naho turaza kuba turi kumwe na Inkamiye Emerance uyu n'umuyobozi w'akarere ka Rutsiro. Ubwo rero turabararitse tuze kubana hano i Karongi haturi irubengera. Reka rero dusubize bagenzi bacu i Kigali umwanya kugira ngo izindi gahunda za televiziyo nazo zikomeze. Ndi Selese naho bishoboka kumugire icyumweru cyiza.